du-te ce turuciri gari. Dori wa chuvara shajenani paranga vajira. Turatega otobisi byogushira izumutsi. Rugwa na faranga bwose byubunifunga roho. Karisima narayishoye hagarika tuyirohemo. Rugwa na faranga bwose turaza gute ku mutwe. Mara kujera yo mure mufuka wiruke. Maze mwiruke nyuma kuzinduru ya bine. Babuze chumbi karabaye ngabo bigiza barwayi. Jurujugu no kwa muganga ngabo bisize urusenda. Kambira tindira muze basa naba marariya. Muganga zanyi jipima basanga mu mirongo ine. Nabo babahaye icumbi babasasiye n'ibitanda. Babazaniye udushinge babahaye n'utunini. Maze bumaze gucya mwene ngangwarakize. Ibyo bya biringiti n'amatora barayeho. Ngabo bafashe udusimba n'ibikeri byo mu mazi. Ngabo neza mwihotera amafiriti barariye. Maze tumaze kurya ufati bituvangemo. Budarahamani navuga muca amafaranga yumirwe. Amafaranga baragwije bakodesheje ivatire. Dore babwiye na shoferi ko avuga ko imodoka ari yabo. Bashote muri magendo bitanu bitanu bya ruswa. Bageze ku baforode batahuka intambara ikare. Bararwanye biracitse na froderi ni hatari. Isoko ryose rirahumye paraburize n'ubushwange. Kwa mshofera avuye ati mwabagabo mwe mundihe. Ibyo ubukode tubireke ubu nshaka ibihumbi mirongo ine. Burigadi yakibyumva ati muze mumbwire ibyanyu. Dore imitwe y'ubu rwose wasanga tarabatware. Rahmana rajati muri hoteli banyishe. Murako kanya hazundati no kubitararo bigeyo. Karisimani wabazanya tabo bagabo ndabazi. Ejo rwose mu gitondo nge bankoreye umupango. Mestra vuvati abo bagabo n'ab'umutwe. Bajyane hirya mu kasho ibyabo nzabirebe ejo. Bajyane hirya mu kasho ibyabo nzabirebe ejo. Bajyane hirya mu kasho ibyabo nzabimenye ejo.
Batwale Nitwa mumve neza diregiteri muri empo Uriya ni rumashana kabashinzwa amasoko Urugumestra vuze neza ati mu mibyangombwa byanyu Aburgumestri turarengana muza ntacyo mwatubwiye Umwe muri bavuza ati cyakora koko nikosa Amagaza wa mugore saza nisakoshi tubiguhe Basize mu birongo ahamagaza isakoshi Dore baciye mu madirisha nkaho ari numa n'intashya Bacuritse ya rugende bati burugumestre urabeho Reka dusubire mu mugi mu makomini byakaze Rwose ntabya ngombwa nta sakoshi Urugumestre aramubwiye ati sava ngwino bashinje Ngo basubire mu biro bashaka abantu baraheba Batimba ndogarukimirana babagabo n'abimitwe Gadiye ngabo bifashe mafubyi Buri gadiye arasosa abwiye abapolisi bose Atimba ndogarukimirana babagabo n'abimitwe Bacitse umutware mu biro naharushirishe twafate Barahavuye bafashe tagisi y'i Kigali Ibyago byabo muri iyo tagisi harimo wa mushoferi w'ejo Nabwiye nyiri iyo tagisi ati ntuhagarare na hamwe Tujyane kuri sitasiyo ya gendarme muri Kigali Nashaka kwanga kanda sanswa muzi rwose Dore shawu tagisi yanjye paraburize n'ubushwange Bitewe nabo bagabo byabo byose n'imitwe Kuri komine mu kasho sinzi uko bacitsemo Barabashaka uretse ibyo kuri komine Darahamani kwa muganga buri wese n'urubanza Dosome navuza ati chef de poste uramenye Bajyane hirya mu kasho ibyabo nzabirebejo Bajyane hirya mu kasho ibyabo nzabirebejo Bajyane hirya mu kasho dosiye nzayirebejo Bajyane hirya mu kasho ibyabo nzabirebejo